umwami wa rubanda rutarindwa amaze kwitwikira mu nzu. Umugore we Kanyonga n'abana be batatu, Abiru n'abandi bayoboke be benshi baraboneza bagirunda na Gihara. Kabariyemeka mwishywa we Musinga bamita Yuhi. Kanjogera izina rya Nyiramibambwe bararihindura bamuha izina rya Nyirayuhi. Naha twari tugeze ubushize. Mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nuko rero muhigirwa twakomeje kubabwira murumuna wa rutarindwiriye uyu yanze kwibuka Musinga na Nyirayuhi hanyuma yigumiriwe inkima turi mu majyepfo y'u Rwanda akaba yaratwaraga Nyaruguru nawe rero yafatwaga nk'umwami kuko Rwabugiri yari yaramugize umwami w'imitsindo ya Miryamo amwita Mutara umwami w'inka naho Sharangabo amugira umwami w'Imandwa amwita Ryangombe ibwami kwa Musinga batenya gutera muhigirwa kuko yarafite imitwe y'ingabo ikomeye aha twavugamo abaganwa ijuru n'inkera rubango bigeza aho Kabare arahaguruka n'ingabo ze ziyobowe n'uwitwa Zimurinda araza cumbika imwurire ingabo zikambikaho ngaho mwurire yose zirayuzura imvejuru ziyobowe na Kitatire cya Rwabugiri zitunguka hepfo zikambika cyayove yose zirayirangiza cyayove ko batahazi ubu ni mu karere ka Huye uzamukiye neza neza ku mukobwa mwiza. Mu gitondo cya kare Kabare azindukira hitwa mu rubambiro abariho bateka. Imitwe y'ingabiraza ziramwiyerekera. Nuko zirahaguruka zigiye gutera muhigirwa. Zambutse imbura amazi nuko ngo zijye kugera ku gatsika gihinda muyaga ngo zijye kugera muri Rwabikanu zihita zihura n'intera rubango za muhigirwa. Maze ingabo zirasakirana. Ingabo zamuhigirwa zikozamo imyambi birananirana zigeze sovu inkongera vuga naho muhigirwa arasanira ku gatsika nkima ari kumwe n'ijuru nabaganwa ariko biranga bibyubusa kabarabonye batwitse sovu ahagurukaho yaratetse no kwerekereza mu mpinga ya Nyarunazi hareba mu bacuzi bo muri Mpungwe atekaho muhigirwa babaramujyanye baramutambikana abibonye atyo afata icumu aritera imbere ye munsi y'umugongozi nuko ririshinga araza ryibambaho intambike riramwahuranya nuko arapfa. Muhigirwa amaze gupfa kabarahaguruka inkima izibwami ziratabaruka. Usibye kandi bigira imana na muhigirwa twababwiye abandi bakomeye bo kwa Rwabugiri ari amurorerwa ahitanye twavugamo uwitwa Burabyo n'uwitwa Baryinyonza. Uyu Musinga wahiritse Rutarindwa akaba yaragiye mu mwaka w'1897 ava ku ngoma mu mwaka w'1931. Reka ariko twibaze ikintu kimwe. Musinga yagiye ku butegetsi afata izina rya Yuhi. Nyamara Rutarindwa yarasimbuye yarafite izina rya Mibambwe. Kuki atahise yitwa Mibambwe Musinga? Amakuru dukura mu nyandiko zimwe na zimwe z'amateka y'u Rwanda avuga ko hari abiru bashatse ko uyu Musinga afata izina rya Mibambwe kugira ngo bubahirize amahame y'ubwiru nk'uko nyine bwabiteganyaga. Bityo binagaragaze ko umwami Rutarindwa atagombaga kubarwa nk'umwami. Umwami wagombaga gusimbura Rwabugiri. Mu yandi magambo abo biru bavugaga ko niba Musinga yambuye ingoma Rutarindwa yagombaga no kumwambura izina ry'ubwami uwitwa Rukangira Shyamba rero ngo yaba ariwe wumvishije abiru ko izina rya Mibambwe bagomba kurireka ndetse bakanirekura mu mazina y'ubwami impamvu yatangaga niye ngo nuko umwami Gisanura wiswe Mibambwe nawe yatanze azize indwara y'igisebe Mibambwe se ntabyo we yazize ubushita Mibambwe Rutarindwa nawe abaguye ku rucunshu kare yakagene kubgarukangira Shyamba rero ngo riri yazina nta mahirwe rya rifite ahubwo ryagombaga kuva ku itonde ry'abami b'u Rwanda niho azagira wongera kuryitwa gusa nyine uyu Rukangira Shyamba nta bubasha yari afite bwo gukura izina ku itonde ry'abami ariko kandi nawe kwibagiza ijambo yari afite kuri Kabare na Ruhina Nkiko icyifuzo cye cyaje kubahirizwa izina rya Mibambwe baba bariretse baryo gusa nyine ibi nta watinya kuvuga ko byari biciye kubiri n'amabwiriza y'ubwiru kuko Kigeri yagombaga gusimburwa na Mibambwe nyuma ya Mibambwe akaza Yuhi ibi rero bikaba byashimangira ko Rutarindwa atari we mwami w'ukuri wagombaga gusimbura Rwabugiri ari byo twakwita mu Gifaransa un roi légitime ibi kandi Musinga nabo ku ruhande rwe ari byo batashakaga mu ntangiriro z'ubutegetsi bwa Musinga abantu benshi bakomeye bari ku ruhande rwa Rutarindwa bari barapfuye gusa hari bake bari barasigaye aba rero Musinga yagerageje kubegereza
harimo nabiru bakomeye. By'umwihariko ababiru yagombaga kubabungabunga kugira ngo bamufashe mu mihango yo kwimikwa. Musinga arimitswe afashe izina rya Yuhi, naho Kanjugera wari warafashe izina rya Nyiramibambwe ararihindura abafashe izina rya Nyirayuhi. Icyo gihe Musinga ngo yari mu kigero cy'imyaka 17. Muri icyo gihe umurwa w'ibwami wari irunda, nibwo haje kuza abazungu barimo witwa Ramuze. Uyu Ramuze niwe wayoboraga district ya Ujiji, ni hakurya muri Tanganyika. Nkuko tubikesha inyandiko ze yise Uha Urundi and Rwanda, uyu ngo yaje mu Rwanda yinjiriye ku Kagera aze no kunyura ku biyaga bya Sake na Mugesera. Hari tariki ya 7 Werurwe 1897. Ramuze ngo yageze ku mugezi wa Kanyaru na Nyabarongo. Amaze kwambuka Nyabarongo yerekeje Irunda. Ahangaha Irunda ngo yakiriwe n'uwitwa Mpama Rugamba. Ramuze yaketse ko uyu witwa Mpama Rugamba ari we mwami w'u Rwanda, ndetse ngo yabara na Musigi ibendera ry'Ubudage. Yahavuye yerekeza mu Majyepfo akora nageze igiseke mu Busanza ahari umurwa w'ubwami. Mbere yo kwambuka ajya Burundi, Ramuze ngo yaciye mu bwana mukari asura ibisi byahuye, ari naho yahisemeza ko isoko ya Kanyaru na Nyabarongo ituruka. Nyuma y'uru rugendo rw'abazungu, umurwa w'umwami wari Irunda wimukiye ku Kamonyi akore naho hateguriwe imihango y'umuganura, imihango yabaga buri mwaka muri Werurwe. Muri icyo gihe rero umwami yari yarimukiye ku Kamonyi, nibwo hirya no hino mu gihugu hagaragaye ibikorwa byo kwigomeka ku butegetsi bwa Musinga. Mu majyaruguru barigomeka, banga gutanga amakoro, ndetse bakanga amabwiriza yatangwaga n'abatware bashyizweho n'umwami bwe. Gusa ibwami birinze guhita bohereza ingabo mu majyaruguru y'u Rwanda kugira ngo bahangane n'ubwo bwigomeke, kuko no mu gihugu hagati ibintu byari bitarakemuka neza. Ikindi kandi cyari gikomereye Musinga nuko hari inkora mutima za rutarindwa zari zikiriho agahora zikanga. Dore ko abenshi muri bo nabo babaga bafite amaboko, ni ukuvuga ingabo. Aha twavuga Muhigirwa wari mu Majyepfo nk'uko twakomeje kumuvuga. Undi ni uwitwa Baryinyonza waturutse mu Burasirazuba mu karere k'Igisaka. Gusa uyu we ntabwo byamushobokeye kuko Abanyagisaka banze kumushyigikira nk'uko mu Majyepfo ho bari bashyigikiye Muhigirwa. Ingabo z'abarasa zo mu Gisaka zatinye kwivanga mu bibazo by'ibwami nk'uko byari biriho muri icyo gihe, ndetse kugira ngo bereke ibwami ko nta kibazo bafitanye, banafashe uwitwa Musereka nde baramufata n'umuhungu we Biregeya babohereza ibwami, kandi nabo bari mu bo Musinga yikekaga. Mu Majyepfo ho ntabwo nyuma ya Muhigirwa byahosheje, kuko uwitwa Rwamanywa mu Bwanacyambwe yakomeje kwigomeka ndetse nakwiza uwo mwuka mubi mu majyaruguru muri za Byumba. Kuva ubwo uwitwa Mutwe w'ingabo nibwo yakoranije ingabo ahitwa Nyabishambi, ari naho havuye izina rya Muyaga y'Abateke. Izo ngabo zaramanutse mu Buriza zigabiza ingo z'abayoboke ba Musinga ziratwika. Abarokotse bahungira mu bice bya Kinzuzi ya Mugambazi, abandi ije ari kwa Gihana. Ingabo za Mutwe w'ingabo zarakomeje zigera Masoro muri Rutongo, aho Nyamashaza murumuna w'umugabekazi yari atuye. Urwo rugo bararutwitse na Nyamashaza uwo ahiramo. Muserekane na Biregeya bageze Nyamirambo ya Kigali, abaturage babasamira hejuru, niko kubashyira Mutwe w'ingabo n'ingabo ze. Barishima cyane kuko bavugaga ko uyu Biregeya ari umwana wa Rwabugiri, ko rero bagombaga kwimika agasimbura Musinga, hanyuma bagashyiraho ingoma y'ingabe yitwa Muhabura. Ibyo bikorwa byagoye ubutegetsi bw'umwami wari ku Kamonyi, kuko ingabo za Musinga zari zihugiye mu bikorwa byo guhashya abo kwa Muhigirwa. Nyamara kubera ko ingabo za Muhigirwa bari bamaze kuzihashya, bahise bazamukira ku za Mutwe w'ingabo kujya guhangana nazo mu majyaruguru no mu Burasirazuba. Urugamba ruzwi rw'abahuje rwabera ahitwa Kinzuzi, Nyabisiga no mu Busigi. Barwaniye kandi mu bice bya Byumba, ingabo z'ibwami ziranesha. Mutwe w'ingabo yaguye muri iyo mirwano hamwe n'abamurwaniraga barimo witwa Nyandera na Rusengeza Ndekwe. Muserekane na Biregeya ariko bo ngo ntibafashwe, kuko bivugwa ko baba barahisemo kwiroha mu gishanga cya Gacamahembe, nabo banga gufatwa mpiri n'ingabo za Musinga. Gusa ntabwo byarangiriye aha, Musinga ntabwo yari yorohewe na gato. Ubu ngubu tuvuga ngo ni inyeshyamba zigometse ku butegetsi zishaka kubuhirika. Nyuma ya Mutwe w'ingabo noneho mu majyaruguru mu gishanga cy'Urugezi ho byabaye ibindi bindi, ingabo zigometse ku butegetsi
cyangwa se zigometse ku ngoma. Urashaka kumenya uko umutwa w'abasebya nawe yaje ari Musinga ngo ahirike Musinga? Ntuzacikwe n'ikiganiro kizakurikiraho. Ukande subscribe niba utarabikora. Ndagushimiye.